Wayabuze ute? Amafaranga ari ngayo ari kwibutsa hano kuri karitsiye no ku ma social media yose yo mu Rwanda. Dore urugero rute rworoheje, ariko ubu akanya kuri nuza kuri YouTube mfite watch time miliyoni, mfite subscribers miliyoni, mfite na views miliyoni, si miliyoni 3 ziteranije. Ntabwo nabona ayo mafaranga, nkagenda nkarya nkatamarara, ariko hari izo amafaranga yarabuze. Ariko dore n'urugero rworoheje, si telefone si ngiyi, ukayifata ukajya hari ukagenda ufoto, uhura n'inku uyifoto, uhura n'inguru uyifoto, uhura umutwe harimo akantu twa mpesi y'ukuntu utuntu turimo turi kugenda tujagatamo. Ntabwo mujya mutekereza ngo murebeho amafaranga yawe. Ariko reba urugero, reba iyi video yanjye, sibyo? Reba views ifite aka kanya, reba subscribers, arangiza ngo amafaranga yarabuze. Uri kubona subscribe ifite na views ifite? Uri kubona ko kugira abampembe ahubwo nibyo uzabahemba.